nkuko mubizi nayishyize hanze umwaka utangira n'ikintu nishimiye cyane kubera ko mfitanye ibanga n'Imana ni ibintu twe twaravuganye n'Imana nayitangiye mu kwezi kwa karindwi 2021 anayitangiriye mu gihugu cy'Ububiligi ya i Bruseli nari nkuriwe natangiye album ndi muzima ndarwayemo hagati kandi satana ntegeye ahantu nyine hadushaka gutuma album ikomeza ngiye gukorera gym muri studio turapropose ariko Imana ikadispose ya ndashima Imana ko iki gihe aricyo yabonye ko iyi album igomba gusohokamo nyuma y'urugendo rutoroshye rwa 2022 condition nayikozemo naje kurwara ndabakiriye muri press conference ya album Respect y'icyenda nkuko mubizi nayishyize hanze umwaka utangira n'ikintu nishimiye cyane kubera ko mfitanye ibanga n'Imana ni ibintu twe twaravuganye n'Imana kubera ibyo yankoreye mvuga ngo umwaka mu gihe abandi bazaba bari kurasa fed artifice nge n'abandi kubanagamo amaringi numvaga aribwo buryo bwanjye yabwo gushima Imana so maraka kanya muhawe ikaze abanyamakuru mwese muri hano bakorera ibitangazamakuru bitandukanye inshuti abavandimwe tubana muri industry ndabakiriye cyane so feel free dutangirana umwaka nubwo ari press conference ariko natwe twagize umwaka namwe ndetse guhura mukabasha kwifurizanya umwaka mushya hanyuma rero cheers mukomeze turyoherwe twumva ko Uwiteka agira neza ndahari ku bwanyu so respect album na album natangiye imaze umwaka n'igice nikoraho nayitangiye mu kwezi kwa karindwi 2021 anayitangiriye mu gihugu cy'Ububiligi ya i Bruseli nari nkuriwe ariko iyi revelation iza ndi mu Bubiligi yo gukora album hanyuma ariko nyikora ntazi ko iza album nk'iyi ngiyi izitwa Respect no narumviye gusa mvuga numva ntangira urugendo rwa album hanyuma ntangirana na producer Didier Touch turabiganiye mbwira ko ntangiye album kubera ibihe nari ndimo nayitangiye nkwita ndameza arimo ya numva ko nzahita ngaruka hanyuma ngakora igitaramo muri 2022 hanyuma murabizi namwe hari igihe ngo gushaka n'ukwaca ariko gusoza n'ukwiteka sometimes turapropose ariko Imana ikadispose ya ndashima Imana ko iki gihe aricyo yabonye ko iyi album igomba gusohokamo nyuma y'urugendo rutoroshye rwa 2022 condition nayikozemo naje kurwara nta makuru mwari mufite ndarwara ndwara ahantu hari fragile namwe baze kurwara mu muhogo nyuma yo kubyara nagize uburwayi bwakayi ndavuga none se bigenze gute ko narindi muri projet album biragenda gute namwe urabyumva ko yari challenge kuri njyewe ari n'igitero ariko ndashima Imana ko yabashije kumpa imbaraga kuri njye iyi album ni insinzi ofete satane naramushose wari uzi ko ankuye mu muhamagaro ahubwo noneho winyinjizamo bya vrai ya ndashimira producer twakoranye barabizi kamarade ndamushimira ko ari hano naravuze nti ngiye gym ngiye gukora natangiye album ndi muzima ndarwayemo hagati kandi satana ntegeye ahantu nyine hadushaka gutuma album ikomeza ngiye gukorera gym muri studio aba producer barabizi nakoraga eshifoma kuri miko ndavuga si nta gushaka kunkupira ijwi kuko ntabwo waje kwica kwiba ni kuri no kurimbura so ndashima Imana ko iyi album kuri ngerero muhise mwumva impamvu narasaga fed artifice mwaka urangira wa mwaka w'uburwayi nahanganye n'umwanzi nyikuye album so iyi album rero iri hariye kwera ko iyi revelation Imana yimpa Imana yayimpaye mu buryo bw'impanga triplet na album ifite abana b'impanga Respect nayita gakuru gatoya oya hagati hari gato hakaba na gatoya uyu munsi rero ndababwira kuri gakuru gusa ariko vuba ndagenda mbabwira ikintu na gato yaje n'ukuntu gatoya bimeze so iyi album rero ndayibatuye cyane ndizera ko mwagiye muyumva dusangira mukomeze muyumve kuko ntago twabonye umwaka wo kuyumva ariko sofa iri kuri digital platforms mwarabibonye ko iri na online no uburyo bushya butamenyerewe hano gucuruza album murayizi ko ama CD 2024 no rwose na flash urabona ko zatangiye kuvaho no uburyo bo bifitiye telefone yawe
ugakanda akanyenyeri ngahita mbibona pangahita nkohereza link code wito downloadinga album ukaba uyifite mu muri telefone yawe ukabashyira kuri bluetooth ukabayishyira ahantu hatandukanye so ni ibintu twifuzaga kubera ko muziko umuziki ni ikintu gifashije abantu cyane ariko abawukora kenshi usanga nta kintu ntago bibagarukira ubu mukanyu ushobora kujya tedemi rugasanga umutipe ayifite ku cyatanu wamukatuza 1,100,000 akabara yiguhaye ariko utazantayikuye so turifuza rero ko hamwe n'inzego dufatanyije nitangazamakuru mwagize ubuvugizi bukomeye ko twakomeza gufatanya kugira ngo umuhanzi abashe gutungwa n'impano ye izi album dusohora zibashe kugira contribution zitanga muri society ndabakiri rero mu magambo make ya album ni yo ngiyo respect ni respect kobera ko imana irizina irimpa yayimpaye ngira ngo iyi foto murayireyo iyi foto nayifashe mbere yuko nita album muri za mpanga eshatu imana yampaye nifotoje mbere yuko nita album hanyuma ndi gutekereza ukuntu album nzayita narifite amazina atandukanye wa mbere no yari warakoze mana numvaga ari warakoze kwera ukuntu wabanye nanjye mu nyuma yo kwibaruka ntibiba byoroshye muzibe twanyuzemo dupfusha abahanzi bagiye batandukanye nanjye ndi muri izo situation ndavuga nanjye hakarabaye ariko kuba imana yarampaye ubuzima numvaga azavuga ngo warakoze mana ariko bigezemo hagati mbona icyubahiro cy'imana ni ikintu utabona kugereranya yamana iguha ubuzima yamana ituma uryama ukabyuka yamana ituma wicara bigakunda yamana ituma unywa amazi ukamenya ko atandukanye na fanta cyacyanga iyo mana ndavuga mana ibi bintu byose udukorera respect isaruti ndayiteye amashimwe narayaguha ariko respect respect to the almighty god yeah uyu mwaka turinjiramo tubwira imana ngo respect kubyo yakoreye urwanda respect kubyo yakoreye abanyarwanda respect kubahanzi respect kubanyamakuru respect ku muntu wese uziko kubaho kwe ari imana so karibu rero muri respect conference press conference nasubiza ijambo isa mbashimira cyane umuntu wese uri hano numwe hariko kuri njyewe imana iduhana umugisha murakoze cyane arakoze cyane aduhaye brief story ya respect album aho inspiration yavuye tunamushimira cyane kuba yadutumiye kugira ngo atumenyeshe iki gikorwa ni bimwe mu bikuza industry cyane uyu muhanzi ateguye press conference abantu bakamenya ndetse n'abagenerwa bikorwa bakwimenya aribo bahanzi bakonsoma umuziki wacu twahoze tumva mu ma headphones ni umuziki mwiza cyane Tonzi kandi akaba ari umuhanzi namenye wabanje gukora video ihenze mu mateka ya muzika nyarwanda yakoze video na n'uwitwa Papa Dennis ni umuhanzi waje kwitaba Imana ahagana mu mwaka wa 2015 nimba nibuka neza cyane 2016 yari hagaze amafaranga agera muri miliyoni 20 z'amanyarwanda yakozwe na Godfather Spinner amuzi ni umuhanzi wo muri Kenya so numwe mu bahanzi rero bakomeje gukora mu buryo buri consistency uhozaho ndetse na uyu munsi agikora ina album ye ya icyenda so tugiye kwakira rero ibibazo twihuse press conference ze ibikorwa tegura ni ibikorwa biba biri ku murongo kandi biteguye neza muri rusange hariho indirimbo nyinshi cyane nkuko mwagiye muzibona hari respect ariyo ya mbere ishobozwa afatanyije na Gerard hari ya gatatu merci hari warabikoze ya kane umbeshejeho ya gatanu uhirata ya gatandatu ni meonja ya karindwi ndashima afatanyije na muyango ya munani niyo ya cyenda unyitaho afatanyije na Joshua ya cumi ubwami ya cumi na rimwe ndakwizera ya cumi na kabiri ya cumi na gatatu ni nahisemo ya cumi na kane ni na wageze ya cumi na gatanu ariyo ya nyuma iriho abahanzi cumi na batanu nawe wa cumi na gatandatu ba featurings hariho DJ Spin, Josh Ishimwe n'abandi benshi mu muragenda mubona wahanga. So tujye kwakira ibibazo rero tubaza Tonzi Imana iba umugisha. Reka twakira ibibazo bitanu bya mbere bibanza, okay? Janvier. Umuntu yavuga ko ari irihe banga wisangije kuba ubashe kugeza kuri album ya cyenda hanyuma imereye ku ndirimbo ya 15 ariko yonyeho n'abahanzi 15 bisa nkaho bitakoroheye guhitamo abahanzi mwahuriye mu iyi ndirimbo wagendeye kuki
kugira ngo uhurize bano bahanzi bose 15 muri iyi ndirimbo. Hanyuma ni album ya 9 ushyize hanze ariko abakuzi cyangwa se mu myaka yatambutse wakoranye cyane na The Sisters kandi bose baracyahari bari mu gihugu. Hari abakubwira bati itsinda twayasenyutse kubera yuko habayemo ko umwe yagiye hanze ariko abenshi baracyari mu gihugu. Na ni mujya mujyana ibiganiro byo kuba The Sisters twakongera kuyibona muri gospel. Ndumva ari byo ngiyo nashaka. Hanyuma cyanyuma wenda mu ndirimbo zose ziri kuri album hari indirimbo yitsa ku buzima wanyuzemo byatumye ufata ikaramu kandika. Murakoze. Murakoze cyane mpere kuri Janvier. Aya mashikazo cyambere kibaza ngo ibanga ryo gukora album nyinshi kugeza ngeze ku album ya 9 nta banga rirenze nuko kuririmba n'ubuzima bwanjye. Umuntu wese Imana yaremye ifi yamuremeye. Ifi yaremeye kuba mu mazi imbuto ziba ku biti. Nanjye nk'umuntu rero kuririmbira Imana nibwo numva ari cyo kintu Imana yandemeye gukora. Sa kuririmbira Imana n'ubuzima bwanjye ntatonze ntaririmbira Imana. Ikindi gihora gituma ndirimba n'ubuzima mbanamo n'Imana. Numva rero nta kindi kintu nakora hamwe n'akazi gatandukanye ariko ubuzima bwanjye, uburyo mbanamo n'Imana, uburyo Imana nk'umuremyi wanjye. Ya mashimwe mbona nta kundi nayabwira ntayanyujije mu ndirimbo. Ntavuze gukomera kw'Imana se navuga iki? Ntavuze umurinzi wanjye se navuga iki? Kuri njyewe nkatonze nuvuga ngo tonze gare kuririmba kandi nkaririmbira Imana. Ya iby'Imana inkorera nibyo. Wenda utararenga aho ngaho urumva tugeze kwa album ya 9 ariko twakubonye mu gitaramo by'abandi ntabwo twabonye igitaramo cya bwite. Hari naho nize kubona mbona ko wize gutegura igitaramo kera kwinjira byari 100 n'ibatari 200. Kuki iyi myaka yose bifashe tutarabona concert ya bwite? Tukiri kuri icyo kibazo nyine ubuzima wenda iyo nza kuba ntaririmba wenda ibindi bishamikiye nyuma yo kuririmba hakakorwa iki? Ariko still icyo namagare ndacyagikora wenda kubijyanye n'ibitaramo hagihazamo ibihinyuza bitandukanye imigisha itandukanye. Ntabwo kuririmba ari byo bintu byonyine nkora, mfite na business nkora. Ariko navuga ngo igitaramo wenda nagiye mbikora mu bundi buryo kubera ko uzi ko mfite organization itakuba nafite ubumuga. Hari ibyo nagiye nkora byitwa spread love ariko kubera ko mu mboni y'abanyarwanda nyine bafata ibitaramo mu buryo bumwe copier kore. Ariko 2024 tugomba kugira udushya. Ntabwo igitaramo byose bigomba kumera kimwe. Nagiye mbikora ariko nk'icyanjye wenda ku giti cyanjye mbafite inkuru nziza ko noneho uyu mwaka ndagifite nsetinze ku buryo nzakunumva kuko ndi convinced koko yo gukora igitaramo. Sinzi niba nahitana nabibabwira ngifite ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka. Ya aho nzaba ndi kuronshinga respect album officially. Ya nego. Hanyuma ikibazo sinzi niba unyuzwe. Nanyuzwe. Guhitamo abahanzi 15 urakoze. Ya mu Rwanda hari abahanzi benshi. Kuki nahisemo bano bahanzi 15? Mu by'ukuri ni revelation. Ntabwo nicaye ngiye ngo nshushanye. Hari spin arahari, hari siba mbere abahamya. Ni ishurirwa ryaje mbona indirimbo imeze nka intercession, nko gusenga, ni nk'isengesho. Maze Imana si indirimbo ko mbona nabonaga ari projet nini cyane nzayikora njyenyine. Mbona nkajya mbona abahanzi batandukanye, nta muhanzi urimo n'umwe hano ntabonye mu bitekerezo byanjye. Ntabwo ari njye wapanze, nimukaba yari abampangiye. Ikimenyimenyi ufasha aba bahanzi wowe bigira ihame nubasha abantu bahanzi kurangiza iyi ndirimbo mu byumweru bibiri atari Imana yavuze gusa ntabwo wababona. Ariko umuhanzi wese nahamagara gano kuko ari concept Imana yampaye numviye nkayikora, uwo nahamagara agahita akambwira ngo ahubwo uri he, ndamubwira ndi muri studio akaza. Iyi ndirimbo mubona akora irimo abahanzi 15 yadufashe ibyumweru bibiri irangiye imasterinze inamikishije buri muhanzi yaririmbye. So nta bundi buhanga nuko ari Imana yabivuze nkumvira kuko mu mbaraga zanjye ntabwo nari kubishobora. Ariko buri muhanzi wese urimo hano yabigize ibye arabikora. Hari abari mu ntara, hari abari hehe, ku buryo indirimbo yabaye mu gihe gito cyane. Ya kandi n'ikindi aba bahanzi ubona hano ku giti cyanjye n'abahanzi bamwe mu bahanzi dufite mu Rwanda b'abahanga cyane. Nabwiye Imana se kubera batangiye turi abakobwa bashyigikirana, so ahubwo dutangiye abantu baradukunda cyane. Ariko vision ntabwo kwari kuririmba na buri gihe kuko buri wese muri twebwe afite ibikorwa bye. Ariko kubera reality harimo abarongowe abagiye kwiga tukabura ukuntu twongera gukorana nka The Sisters. Ariko anytime Imana yongeye kubikora rwose n'aba sisters turafasapotingana mu maproje agiye atandukanye
So kongera kuba twahura nka the sisters Imana yabivuze nta kibazo kirimo ariko ntabwo twahamagaye nk'itsinda rikorana umunsi ku munsi ahubwo turashyigikirana so ndumva ariko nakubwira ya indirimbo yitsa ku buzima bwanjye kuri album kuwenda kubaje mbere mwagiye muzumva iyi ni album yose n'ubuhamya bwanjye ari nshobozwa nababwiye uhamya nanyuzemo nshobozwa kubayumvishe ni indirimbo ibaza Imana uburinzi ngirira burandenga merci nishimwe warabikoze nta ndirimbo nimwe iri kuri album itari yanjye personal kandi itari y'umuntu wese uri hano nivuga ngo nabaye igikoresha Imana yanyujijemo kubasha kunyuzamo amashimwe nshima Imana so izi ndirimbo zose zifite aho zihuriye n'ubuzima bwanjye kuri Steven yambajije kuki nakoze album kuki atari EP kuki atari single nuko muri ya album navuga ngo ni nk'umubyeyi ubuhuje abana hamwe so rero Imana yampaye kubyara pe indirimbo ziba zisuka n'ubu njyanye muri studio nahita nandika indirimbo kanya amasaha warabibonye so rero album ni uburyo bwanjye bwiza bw'ibintu Imana yashyize muri njye mbasha kubishyiramo kugira ngo bigere ku bwoko bwayo biri muri package ya ntarindi banga nuko ngira indirimbo nyinshi cyane ahubwo kuba ngiye mu nshima ngo nakoze album icyenda mu bushobozi bwanjye yo mancuranga ndi na producer zakabaye zirenga ijana ya ariko kubera reality nizo mbashije kugira kandi bishimye Imana kandi muzakomeza mubona n'izindi ko indirimbo ziracyadudubiza kuki nakoranye na Sekira hari abaririmbyi twakoranye muri Sekira ijambo ry'Imana ravuga ngo indimi zose Imana erega nitarobanura nimwe mwabizanye byo kwicamo ibice Imana yacu ni Imana data wa twese so ngiye kuko ndi umwana wayo umuntu wese ubasha kuba naririmbana nawe kuzamura icyubahiro cy'Imana kuri njyewe numvira ijambo ry'Imana umusekira sinza ahubwo umuntu twakoranye wasekira hano abantu bose naba Kristo kandi bubaha Imana muyango ahubwo ushaka kuba ari wowe musekira kuko muyango ni umukristo wa mbere nzi umupapa ufite indangagaciro ikindi ni umuri jendi nubaha kuba naririmbanye nawe indirimbo ivuga ngo ndashima kuri njyewe numva nkomeje kugira uruhare mu gutuma mfatanya n'abana b'Imana gukomeza kuzamura izina ry'Imana njyewe kuri njyewe mu myemerere yanjye numva nta muntu n'umwe Imana yaba yampishuriye gukorana nawe kuvuga ibyiza byubaka abantu numva nta n'umuntu n'umwe nareka gukorana nawe ngo nukubera iki njye ndagutse so waba wafungiranye n'uburenganzira bwe kuko nzi ko mu ijuru nta madini azajyayo hazagerayo azajyayo imirimo n'urukundo kandi misi y'Imana yaduhaye ngo nimugende muhindurire abantu so ntabwo Imana igeze ishyiraho kategori nitwo twazishyizeho bitewe n'inyungu z'abamo ya ikindi mu buzima busanzwe nuko bigeba muri gospel ubu ngubu muri kwasitera ahantu hose nta muntu ugenda kuvuga ngo wewe ngo usengera he ngo wewe pasiteri ngo cyangwa ujye guhanga ubanze ubaze umuntu ngo dusengera hamwe mbone kukugurira so numva nk'abakristo twebwe ikintu cya mbere yo kwamamaza inkuru nziza nicyo kintu cyabiteye album yanjye iriho abantu bose kandi abantu bubaha Imana kuko ni ijambo ryavuga ngo ni byiza ko bavandimwe baturana bahuje so muyango ari mu bantu duhuje kuvuga izina ry'Imana ntabwo mu ndangagaciro za muyango arwanya Imana nta nubwo yaririmba ikintu nta munyarwanda waririmba ikintu kigisebya cyangwa kigira ngo abari muri uru Rwanda oya muyango ari mu bantu bafite indangagaciro nemera nzi ko ambwiye ahubwo ntabwo mubwira agire va turirimba ibyiza by'u Rwanda turirimba ukuntu abana b'Imana ari beza so indangagaciro z'abahanzi twakoranye bose ndazizi nicyo cyatumye dukorana hariho Joshua muramuzi Josh naguruke bamurebe twakoranye indirimbo yitwa unyitaho Josh ni umuririmbyi mwiza cyane ni umucuranzi ni producer avuze ngo ibintu byose ku bantu babashije kumva indirimbo yitwa unyitaho niwe twayikoranye so nawe twari tumaranye igihe ariko ukuntu Imana yabikoze turayikorana n'ibintu bidasanzwe iyi ndirimbo unyitaho nanditse muri 2012 imaze imyaka irenga 10 ariko kukisohotse ubusa ni uko Imana yabivuze ndumva ari abo abandi ni bariya turi kumwe muri kora ya niwe twakoranye kora bo uriya jeha twakoranye ndashima nshobozwa ni umukristu wa Bubiligi twakoranye korabo so nta muntu n'umwe numva watuma ubutumwa butagenda kuri yambo ah
Steven Imana yanjye ngo kuki nahinduye kala so nta karangira numva nta kwambara gusa abantu banzi cyane banzi umuhondo makuru ya preferé ni jaune ngira ngo urabona ko umuhondo utaburamo ya ariko amabara yose na Imana ntago naba limite ngo mvuge ngo nzambara umuhondo ni kigori se ngo burije mure mu muhondo oya ndahindura amabara so uyu munsi ndi muri papo ndi muri violet ndi muri ejo nzaba ndi muri orange mbifitiye uburenganzira kwa nk'umwana w'Imana ya edika moso ndagushimira cyane uburyo bwo gucuruza album kuba ari mu mahanga twabushyizeho already album iri ku digital platforms dashikicyumweru hariho pre-order twashyizeho ku buryo abantu bari hanze bari kuyigura nta kibazo kubatabimenyereye ariko bari hanze bo tufite uburyo turi gukomeza tugenda twamamaza album ikabageraho kuri digital zose zirahari nkuko nsanzwe n'ubundi hacururiza album ndashima Imana itumye umwanya tuba twicaye hano no kuri duha Imana icyubahiro ndashima Imana cyane kubwo uyu mwaka twinjiyemo abamwinjiranye mu album ya cyenda nagira ngo mbabwire ngo uyu munsi ikintu kinshimishije no kuba mbashije guhuza abanyamakuru muri Kigali mutari kuvuga ku nkuru mbi muri kuvuga ku nkuru nziza kintu kiri cyo kwishimira yabyarashobokaga ko mba ntakiriho kubera uburwayi nagize ariko kuba narabashije gukira ngakira nsohora album so ni ikintu cyo gushimira Imana cyane kuri njye mwumve ngo respect no kubwira Imana ngo mana umva nta kindi narenzaho turi kubategurira ibintu byiza ndagira ngo mbabwire mugende mwamamaze inkuru nziza ngo kuri 31 z'ukwa gatatu respect album muzabona iby'amaso yanyu atarabona n'iby'amatwi yanyu atarumva niko demo ndagushimiye cyane James mana yanjye ndavuga n'endeke ndese abashu kwese mane duhana umugisha so respect ya nasubize jambo mso ntashimiye mu izina byumve ko kuburi hano na mushuti wawe kasiye pizo nabonye hariya pizo kasiye mwese ndabakunda pound that nabubonye Theo igihe mana yanjye ndavuga ndese ndeke mwese ndabiha gaciro ndashaka kubereka umuntu twakuranye muri uyu murimo emimo emso wanjye mu bukwe haguruka bakureba akaba nayo no mfatanyabikorwa wanjye yes respect hari abantu mu muziranye struggle nashimira nteje Theo siwe wacu kunyarwanda buryo ashyigikira timu y'inyarwanda Janvier mwese Imana ibaho umugisha Steven Karasira bisa nakuvuga gute Steven ukumubona abanyamakuru bunyine muri 2002 Steven yabaga Rains uyiye gukinaga muri City Plaza ejo muri etaje ya 7 nta sanseri yabagamo wamushyiraga indirimbo ukamugeraho wahagiye so ariko kuba akibirimo kandi akiri kuri ya radio ni ikintu cyo guha gaciro cyane so mwese Imana ibahe umugisha yandabakunda kandi happy new year.